Murage TV. Reka tubasuhuze kandi tubifuriza amahoro y'Imana mwese bakunze ibiganiro by'Umurage. Je mwumva kuri microphone de Fred, hanyuma turi kumwe n'umutumirwa uyu munsi. Niba tugiye kuganira, reka tumusabe kugira ngo twibwire hanyuma tuze kwinjira mu kiganiro cyacu. Murakoze cyane. Amazina yitwa Mutware Jean de Dieu. Mu kazina kandi abantu banzi bakunda kunyita ni Jado. Yes. Murakoze cyane Jado. Abantu bavuga ngo Jado, Jado ni muntu ki? Ndagira ngo twibwire amajambo magufi uduciremwo Jado, ariko cyane cyane uze kwibanda ku bijanye na profession yawe, akazi kawe, uduhe background tuze kwinjira neza ku kiganiro cy'uyu munsi. Turi kwibanda ku murimo mukuru uyu munsi, ariko tubanze tuje muri background yawe. Yego, murakoze cyane Fred. Ubundi je nize economy muri kaminuza ya Yerika. Narangije mu mwaka wa 2013 muri economy, mfite bachelor degree. Muri background yanjye nakoze muri GT Bank yahoze ari Final Bank kuva 2012 kugeza 2017. Mvamo njya muri BK Bank of Kigali, navuyemo mu kwezi kwa mbere uyu mwaka wa 2021. So muri make ushobora kwibaza uti wakoze muri banki igihe kirekire, imyaka 8 irenga, kubera iki wavuyemo, kubera iki usigaye wikorera? Nibyo ngira ngo nsobanure mu magambo make ahinye. Navuye muri BK maze gufata umwanzuro wo kwikorera mu rwego rwo kwihangira imirimo, kuko igihe cyo gukorera abandi cyari gihagije. Imyaka 8 ukorera abandi nabonaga ihagije kuri njye, dore ko n'imyaka irimo kunsiga nagombaga gufata umwanzuro wo kwikorera, kuko iyo ukorera abandi buriya ibitekerezo bifunze. Ariko iyo uri kwikorera urafunguka muri mind, ukareba isi igeze, ukajyana n'isi, ugatekereza imishinga yawe, ugatekereza ibyaguteza imbere na future yawe. So ndagira ngo twinjire rero kubijanye n'uko wihangiye umurimo, umurimo wihangiye n'ubwo kuki utubwire muri majambo magufi, hanyuma tuze kumva avantage zirimo uyu munsi, hanyuma twumve nimba hari ibyo abadukurikiye babyigiraho. Yes, murakoze. Nk'uko natangiye mbivuga, buriya gukorera abandi uri limited, ibitekerezo bifunze. Ariko abantu benshi buri impamvu bakikiye muri zira ntebe zo ma office n'ubwoba, ariko njye naritinyutse mfata umwanzuro. Baravuga ngo kine risque rie nariye. So mfata umwanzuro, mfata risque, ninjira muri business. Abenshi bazi ko iyi business ngiye kuvuga, abantu benshi bazi ko ababikora ari amaburakindi, babuze icyo bakora, ariko ntabwo ari byo. Njyewe nije muri aka kazi nabyizeho neza, nabitekerejeho neza, ari byo ngiye gusobanura. Ibyo nkora ubu ngubu, mfite kampani yitwa Kwetu Estate Group Limited, ikorera hano ku Gisimenti i Remera. Ibyo nkora rero ngiye ngo mbisobanure, ngurisha amazu, ndagira ngo apatana na ba nyiri mazu, tugapatana nkakugurishiriza inzu, ukambwira uti inzu yanjye ndayigurisha, ndayishakamo aya ngaya, nanjye nkakubwira ngo ninkuzanire umukiriya akakwishyura aya ngaya, nanjye uzampa percentage y'aya ngaya. Niko niko dukora. Ikindi cya kabiri, ngurisha ibibanza. Ibibanza turabicuruza nabyo the same. Ikindi na ma maison de passage nabishingiye kuki, nuko abantu benshi bahoraga bambaza nta maison de passage siritu aba diaspora, nta maison de passage inzu zirimo ibikoresho, hari abantu bava hanze bashaka kuza kuruhuka ino ahangaha, akabona ntafite umwanya wo kujya gushaka inzu, cyangwa se gushaka inzu itarimo ibikoresho, agakenera kuza abona inzu aruhukiramo irimo equipment zose. Ibyo bimpa igitekerezo cyo gushaka gukora ibyo ngibyo, ndavuga reka mbyinjiremo. Ubu rero n'ama maison de passage tuba tuyafite menshi hano mu mujyi wa Kigali hose, inzu washaka yose bitewe na budget ufite turayikubonera, kandi tukaguha serivisi nziza, tukaguha inzu nziza ushaka kandi wishimiye, kandi ku mafaranga akubereye. Ikindi cya gatatu dukora, hari nakoze partnership na Rwandair, na
na Kenya Airways ubu ngubu ndi muri negotiation na Qatar nabwo turapatana tukagenda nkabazanira abakiriya umukiriya yishyura ticket tukavugana pourcentage bari bunyishyure ikindi ngirimo mu nzira yo gushakisha uburyo nabyo twabyongeramo ni uburyo bwo kubakisha tugapatana tukubakisha amazu nibyo nkirimo kwigaho tutarabinonosora neza ariko muri make ibyo dukora nibyo ngibyo murakoze cyane numva ari ibintu byiza cyane ibi bintu abantu benshi iyo babwiye business atekereza ku gishoro ariko ndatekereza ko duhishukire tubwire ku kijyanye n'igishoro bashoye muri business yawe watangije amafaranga angana gute hari n'abavuga ko hari business isaba gusa ibitekerezo kuri wowe washoye kugira ngo utangire business ya murakoze cyane icyo kibazo nubundi nari kugisobanura kandi urakoze kukimbaza abantu benshi bazi ko gutangira business nanyu bwanyi niko nari mbizi bazi ko gutangira business ugomba kufite like 20 million cyangwa se hejuru kuzamura ariko ntabwo ari byo igishoro cya mbere ni ibitekerezo ni mu mutwe niba ufite purpose intego amafaranga ni ubusa cyane ibitekerezo bizima umurongo muzima ufite vision iri bien determine nta kuntu udashobora gukora nge rero nabanze gusettinga ese ubundi ndashaka iki ndashaka kuva kuri elevo ngere kuri elevo maze gutekereza iyi business ntekereza amafaranga ashobora kuinvestingamo ntabwo byansabye ntubiseke wenda birari nasekeje wakubwira ko natangiye mfite 170,000 byonyine 170,000 nibyo natangiriyeho natangiranye kuri tele nshaka amakuru ubundi aka kazi ni ugushaka amakuru ukurusha amakuru muri uyu mujyi abakurusha byose ni ugushaka amakuru ni information njya kuri tele nshaka amakuru ngasaba ama appointment n'abantu bakomakomeye tukabonana tukaganira mfite inzu mfite ibibanza mfite apartement mfite hektari zanjye ndagurisha tugapatana tugakora amasezerano urangurishiriza aya ngaya nzaguhemba aya ngaya tukandikirana niko nabitangiye nta gishoro bisaba ndatinyura n'abantu bose batinya kwikorera nanjye ubwanjye narabitinyaga ni nayo mpamvu namaze imyaka 8 ku ntebe muri banki nambaye costume nambaye karuvate umuntu akubona hariya ati uriya ni umukire ntabwo ariko bimeze mfata umwanzuro wo kwikorera kandi ndakubwiza ukuri nta nubwo hari amakabya nkuru iminsi maze gusa nkora muri kano kazi muri business harimo itandukaniro harimo ikinyuranyo gifatika nta naho bihuriye n'umushahara natinyura abantu bose ko kwikorera ntaho bihuriye no gukorera abandi kumuje kukintu kijanye nitandukaniro hagati yo kwikorera no kuba warakoreraga abandi uri muri banki wambaye neza turabizi ko abantu bakora mu banki bakunda kuba bambaye neza ngira ngo ni itegeko uri karuvate umeze neza abantu bako expecting ama mafaranga ariko wenda bitandukanye n'ukuri poor smart people ya abakene ariko basa neza tubwire noneho iyo umuntu yumvishe nyine kwikorera yumva ko harimo ibintu byiza ariko ndagira ngo noneho tubwire challenges muri aka kazi muhura nazo nize challenges muhura nazo dushobora kugenda ugapatana inzu ugahomba dushobora kuzana umukiriya we tubwire zimwe na zimwe muri challenge muhura nazo kugira ngo umuntu wenda wumvishe yaba interese kuri aka kazi kawe amenye ko harimo na challenge agomba no kuza ziteguye ndetse no kuyozirinda challenge buriya buriya akazi kose kagira avantage na disadvantage kandi iyo winjiye muri business iyo winjiye mu kintu ntabwo witeze ko uzahora ubona inyungu gusa cyangwa uzabonera nk'ibyiza gusa uba witeguye kuzahura n'imbogamizi izo mbogamizi rero ugerageza uburyo uzirwanya cyangwa se uhangana nazo imbogamizi nyinshi dukunda guhura nazo muri aka kazi ni nk'igihe nk'umuntu yagutengushye mugapatana ariko ntiyubahiriza amasezerano icyo gihe umuntu atubereje amasezerano mwakoranye inyandiko mwakoranye akaguhemukira biba bisaba ko ujya mu buyobozi mwitabaza inzego zibishinzwe icyo gihe ni imbogamizi wareba gufata umwanya wo kujya guserera n'abantu ujya mu buyobozi ukarekera ukavuga ati nagende izo ni zo mbogamizi tugenda duhura nazo izindi mbogamizi ni ibisanzwe mu buzima
hari giye bidashobora gucamo icyo giye abenshi bagacika indege bakabivamo ariko iyo ucitse indege ihuye n'imbogamizi runaka biguhaho gisomo nubundi buryo n'izi strategy wakoresha kugira noneho uzirinde ukagerageza uburyo urwana nabyo ni business kandi urabizi ko turi muri market irimo abantu benshi abarimo competition ubugomba kugaragaza difference wowe ibyo ukora bitandukanye n'iby'abandi kugira ngo keeping abakiriya bawe kugira ngo abantu bakugane ubwo ugomba gutanga ikintu nyine gifatika ikintu gisa neza ikintu kimarika difference n'abandi so iyo rero uri muri competition ugerageza gukora ibintu byawe neza kandi ukaba inyangamugayo cyane cyane muri aka kazi kacu ndabivuga abantu benshi barabyumva nabankurikira bazabyumva abenshi bazi ko hari bamwe ubwesikoro habamwe n'ikinyoma umuntu akabesha amakuru adafite ugapostinga inzu hariya ngiragurishwa udafitiye amakuru idahari or njye ntabwo ariko njye mfata umwanya nkajya kuri tele ngashaka amakuru inzu nkayibonera nkayifotorera kavugana na nyirayo atari amakuru nawe n'abandi aho niho rero mu rwego rwo kwirinda iki kuzajya kuvuga ibintu udahagazeho bigatuma wangiza izina ryawe ari kugira ngo abakiriya bakugire icyizere no kubaha ibintu bifatika ubaha amakuru yizewe wanamujyana kuri tele agasanga bya bindi bamuhaye kuri foto birasa neza exactly na reality so wirinda guhemuka wirinda kubesha ukaba n'inyangamugayo kandi utubaha n'Imana of course ugomba kuvugisha ukuri ugomba gutanga ibintu biri byo kuko akazi kose umuntu akora ndahamya neza ko iyo wasenze Imana iyo bikorana neza mu kinyamwuga Imana irabigufashamo hari ikintu ukomojeho kijanye no kuba inyangamugayo ni nabyo abantu benshi baheraho basuzugura aka kazi kanyu reka mbivuge gutyo ako benshi bakunda kwita ngo ni ba komisiyoneri ngo naba komisiyoneri bakabasuzugura bijanye n'umuco w'inaha ngaha muri bihugu byacu by'umwihariko byagera ku banyamurenge ho bikaba ibindi kuko n'abakora aka kazi bari proud yako ni bakeye ndagira ngo tubwire iyo ngiyo si challenge sometimes umuntu akaba yosuzugura uyu ndi komisiyoneri yo kubona gutya bigatuma wenda asuzugura n'ivyo umubwire ntabiha gaciro of course na benshi barabisuzugura ariko mbona bira biterwa n'abakora kano kazi niba bisuzuguza biterwa n'uko wagakoze niba ugakora mu buryo buciriritse nyine abantu bazagusuzugura ariko njye mbikora by profession banzi ko ariko kazi ka mpemba mba ngomba gukora ibintu biri profession bisa neza biri kuri level iri standard y'abantu bose bakeneye ukamenya ibyo abantu bakeneye so ikindi ni nkeka abantu iyo wiyubahishije abantu barakubaha iyo wisuzuguje abantu nyine bagufata umuntu waho ngaho so mfite bachelor degree mfite experience ya 8 years muri banki nzi icyo gukora so nabyinjiyemo nzi icyo gukora ibi bintu abantu babisuzugura ntago babise byifashe bitunze benshi naguha ingero nyinshi z'abantu b'abakomisiyoneri bita abakomisiyoneri by profession bafite amazu bafite amamodoka bafite amafaranga akubye inshuro eshanu z'abantu bakoreye umushahara ikindi cya gatatu ni ukuvuga ngo ibi bintu abantu babisuzugura kenshi nubwo batazi umusaruro uvamo ariko njyewe ubirimo nzi umusaruro urimo iyo ubikoze neza ibi birimo amafaranga menshi menshi ndanakangurira bene wacu abanyamurenge muri rusange n'abanyarwanda muri rusange n'undi muntu wese uzakurikira ikiganiro ko yaza akabyinjiramo ariko atagiye kubyinjiramo kubera ko yiganye abandi byinjiremo wabitekerejeho ubyinjiremo ubikunze ubyinjiremo ushaka yego inyungu ariko kandi ushaka gutanga serivisi nziza ikindi byinjiremo ushaka kugaragaza itandukaniro n'ibyo abandi bakora niba bizwi ko abakomisiyoneri basuzuguritse babesha ari abesikorobe none wowe kora diferanse ukora ibintu biri profesiyo abantu bazabigukundira abantu bazakubahira akazi kawe kandi uzabonamo n'umusaruro ufatika
Ninacho nahereho cyane mbaza iki kibazo ni ukugira ngo dutumare impungenge abantu babibaza kana akazi gasuzuguritse na akazi katokorwa n'umuntu usa neza ugaragara neza kandi ngira ngo nabe dukurikiye ku kiganiro urayibona ni umuntu ni smart ni umuntu muzi ukuri bigaragara ko n'amazi agurisha cyangwa se ayakodesha ni amazi ari kuri level yo hejuru ariko nanone no ku rwego rwo hasi uje gutangira business nk'uko wabivuze kineli sikiriye nariye kugira ngo uje mu kintu cyose haba harimo risk ugomba gufata kugira ngo ugere ku musaruro mwiza ndagira ngo nanone utubwire ku bijanye na company watubwiye kuri company ese ni company iri go ifite ibyangombwa kuko uri kurakorera mu gihugu kigengwa n'amategeko cyane kugira ngo bya bintu bya bikomeze bigira agaciro ni company izwi na leta bimeze gute yego urumva ibi bintu kugira ngo mbyinjiremo natekereje ku nzego zose nabo akora ibintu bitanditse icyo ntabwo ari kinyamwuga so kugira ngo mbigire professional niyo mpamvu nashinze company yitwa Kwetu Estate Group Limited ifite ibyangombwa iri registered muri RDB irazwi ni company iri legal irazwi rwose nta kibazo ni ibintu byiza cyane murumva ko ari ibintu bishimishije mu z'ukuri ndagira ngo twabikomojeho buke ariko ndagira ngo bivugeho none mu buryo majambo magufi umusaruro umaze gukura muri aka kazi wenda nubwo tutubwira ngo ni faranga runaka kuko abantu bazakunda kuzihisha ntiziba zikunda kuvugwa cyane ariko tubwire injenero umusaruro umaze gukura muri ibi bintu ni uwuhe ugereranyije n'akazi wakoraga mbere ubona bifite izihe nyungu murakoze cyane Fred buriya mbo baravuga ngo ntawuvuga umusaruro cyangwa se umushahara ahembwa kandi ikindi umenya umushahara uhembwa ari abantu bakorera ukwezi ariko muri business bo ushobora gusetting ukavuga ngo nkurikije nunguka mu cyumweru iminsi itatu mu kwezi ukavuga uti mu kwezi nshobora kuba ngeninga yangaya ariko muri rusange umusaruro umaze kubona ufatika si ngombwa kubivuga mfite saving y'amafaranga afatika kuri konti rwose ikibazo cyose nagira mba ndi ready kugikemura nta kibazo mfite cy'ubuzima mfite imishinga myinshi kandi mbona mu gihe gito ngiye kwigeraho umusaruro urafatika ndakangurira abantu bose umuntu wese ubyumva nawe ko yaza tugafatanya kakwigisha kakugira n'inama no mu byo muri bya bindi navuze ngo dukora harimo n'ubujyanama tukugira n'inama y'uburyo ushobora gutangira uburyo wakora uburyo wakora business even nubwo utajya muri ibi ariko ukaba wakwihangira ibindi tukugira n'inama tuve ku mishahara simvuze ngo abantu basezere ba lifting ama banke n'izindi institutions ariko niba ubona aho ukorera hatakwishimiye utahishimiye nakugira inama yo gukora yo kwikorera kuko mbo mu Rwanda biracyari hasi entrepreneurship biracyari hasi mu Rwanda ariko ahandi East African communities n'ahandi buraya n'ahandi bo bateye imbere bageze kure nta muntu bo like Nairobi nabaye Nairobi nta muntu ukiva kuri university urangije wenda bachelor degree cyangwa master's degree uye ku applying gusaba akazi tibibaho muri Kenya ajya kuva muri kaminuza yamaze gusettinga project yiwe afite projet yiwe azakora so abantu benshi bareke kujya kwiga kugira ngo bazajye gukorera abandi nitwige dutekereza kuzikorera nakangurira abantu bose kwikorera yego igihugu cyose abantu bose ntibazikorera leta izakenera abakozi n'ibigo biri prive bizakenera abakozi ariko niba ubona ahantu ukora nta musaruro ubona ufatika umusaruro mvuga ni ibintu biri palpable bifatika wenda wakuyemo inzu waguze imodoka ufite pariseri ariko gukorera umushahara inda gusa kurya no kwishyura renti y'inzu iyo rwose urimo uratakaza igihe mfite yanjye nakugira inama yo kwikorera ugashaka ikindi ikintu kizakuteza imbere nawe ukaba wagira iyo tungo ukagira iyo pariseri ukagira iyo nzu abana bawe niba ufite abana bakaziga neza cyangwa nimba utarashaka ariko ukazategurira ejo hawe hazaza niyo nama nabagira tureke kuba gufunga ibitekerezo byacu ngo dukomeze twicare muri ziriya ntebe kwambara neza kwicara ahantu hari klimatizeri kwicara muri ofisi nziza umuntu wese yakureba akavuga ati ni umukire nyamara ufite ibibazo birenze iby'abandi
so nakugira inama yo kwikorera hanyuma icyerekezo cyawe urimo uratera imbere kuri abantu business ya igenda ariko si ntumbero yawe umaze kuyigeraho cangwe kwifuza kwagura umunsi ku munsi majambo magufi yego vision yanjye nago ndayigeraho ijana ku ijana n'urugendo kandi mu rugendo ugenda uhoramo n'ibicantege ariko ibyo bicantege byose ugenda ureba uburyo ubivakaminga so intumbero yanjye ubundi nuko mfite kwagura company yanjye kaba nagira nange bakoze inkoresha tukayagura ndetse tukava no ku rwego rwo hano mu Rwanda kaje no ku bindi bihugu nkagura ibikorwa byanjye mu bindi bihugu rwose niyo ntego mfite yo kwagura ibikorwa byanjye kabikora mu rwego rurinte international ku buryo ahantu hose dushobora kuhakorera iyo niyo ntego mfite kandi ndabizi ko tuzayigeraho uyu munsi igihugu cyacu cya Congo gifite ibibazo z'intambara especially mu bihugu imisozi miremire murenge ugize amahirwe kira gihugu kikabamwo umutekano ubona wafite inga gute business iyi business urayikora n'ibi na tereyi wacu ruguru nk'ibyo ubona ugira yuko bizazo musaruro kuko hari ubutunzi bwinshi buhari ukoresheje experience bizumaze gukora experience bizumaze gukora ubona ari gute wakora business hari wacu murakoze cyane Fred iwacu muri Congo haramutse amahoro agarutse tukabona opportunity kugerayo hari amahirwe menshi yo gukomeza business yanjye kandi iga succeeding uti gute hari muri Congo hari hakenewe imihanda hari muri Congo hakenewe abazubaka amazu y'igihugu kirimo amahoro abashoramari baraza abo bashoramari nta handi bazanyura nta bandi bazabereka amazu agurishwa nta bandi bazakorana nitwebwe icyo gihe bazadukenera abashaka amazu bazadukenera abashaka parcelle bazadukenera ndetse mugabo ni n'abashaka amatike y'indege bazadukenera abashaka amezo de passage bazadukenera subwo ngo hari amahirwe menshi ahubwo yo gutera imbere kurenzaho hari amahirwe menshi ikibuzi gusa n'amahoro ariko amahoro abonetse mu karere k'iwacu rwose mfite ibyiringiro ko nakwagurira ibikorwa kandi ndetse cyane murakoze cyane tugana ku musozo w'ikiganiro cacu numvise ko ukorana n'abantu ufite abantu baguha ibyabo ukabicuruza cyangwa se ukabafasha kubikodesha hari abo bakurikiye ikiganiro wenda afite inzu afite n'amamodoka ngira ngo bivuzeho ntibikomojeho wenda arabitugiraho aje kuruhuka ino akeneye mezo de passage cyangwa se afite mezo de passage ari muri Amerika cyangwa ahandi hatandukanye ku isi akeneye umuntu umufasha muri management y'iyo nzu kugira ngo azamenye ngo umuntu yayivuyemo akeneye kuja mu ndi mwokorana gute yo kubona gute kugira ngo wenda tubahuza nabo bantu yego murakoze abantu bose bifuza ko twakorana n'uburyo bworoshye mushobora kutubona ni hano i Remera ni udukorera ku gisimenti na nyuma ndaza kuba contact zanjye no kuri mugiye no kuri website kuri Google ukandikamo Kwetu Estate Group Limited ubasha kwibona na contact zanjye zirahari n'ibikorwa dukora byose birahari rwose biroroshye kumbona ikindi nabwira abantu bose bari diaspora bari hano mu Rwanda umuntu wese ufite inzu ashaka kugurisha yatwegera tukamufasha kubona abakiriya biranyorohera mfite n'umugisengera abakiriya benshi Imana yampaye umugisha mbona abakiriya benshi pe ariko nta kindi kibazo ni umugisha Imana yampaye ariko bijyanye na serivisi nziza mbaha ibyo byose ntabwo wabona abakiriya utakoze neza ni ukuvuga ngo umukiriya umwe mukoranye neza ni nawe ukurangira abandi ni uguhuza n'abandi plus ko dukorana n'abakiriya neza nibo bagenda baduhuza n'abandi so nabakangurira ko mwaza tugafatanya niba ufite inzu niba ufite imodoka ushaka kugurisha niba ukeneye imodoka yo kugura watugana niba ukeneye mezo de passage waba uri muri Amerika waba uri i Buraya waba uri mu Rwanda tugane turagufasha niba ushaka parcelle yo kugura cyangwa niba uyifite ushaka kuyigurisha tugane turagufasha niba ushaka kujya mu Bwongereza niba ushaka kujya muri Congo ku isi hose itike y'indege tuyikugezaho utiriwe uhaguruka mu nzu yawe ndayikohereza kuri WhatsApp ukishyura online ubu ngubu iterambere ryarabaye dusigaye ibintu byose ari online itike igusanga mu rugo rwose
ukazagendana tike yawe n'igikapu cyawe ukajya aho ushaka kujya. So ni mutugane turabafasha kandi tuzaba serivisi nziza murakoze. Mwabyumvishije muzu kuri abivuze neza kandi bagerageza gutanga serivisi nziza mu buryo buri smart. Murumva ko bafite na website hashobora kubona amakuru yabo ibyo bakora n'ibindi bitandukanye. Ndagira ngo dusoze rero ugire ico usaba abantu muri rusange. Tituvuga ngo abanyamurenge gusa kuko business irebwa n'abantu bose abumva urimo rw'Ikinyarwanda ndetse n'iz'amahanga kuko nabo ushobora kubafasha ni kubasaba wenda tugana ku musozo unatanga recommendation ku bantu bashaka kwihangira imirimo mu majambo magufi kugira ngo dusoze ikiganiro. Murakoze cyane cya Freddy ndetse na Umurage TV. Icya mbere ndabashimira ku mwampaye umwanya mukaba mufashije kutambutsa ikiganiro cyacu ku Murage TV kizakurikirwa n'abantu benshi. Ndabashimiye cyane ndetse na CEO utari hano Ozero Muriza ndamushimira cyane. Ni umugabo dukunda twese kandi twubaha, azi icyo gukora kandi afasha abantu benshi. Ikindi nabwira abantu cya nyuma soza ni nk'uko nabivuze ntangira, nakangurira abantu cyane cyane urubyiruko, nimuze twihangira imirimo, twihangira imirimo kuko igihugu buri cyubakiye kuba kuri business. Business igihugu gifite aba business benshi, business men and women, nicyo gitera imbere. Igihugu gishinge kuri business gifite abantu b'abacuruzi benshi nicyo gitera imbere. Igihugu nikigira urubyiruko rwikorera tuzatera imbere, haba hano mu Rwanda, haba muri East Africa muri rusange, cyangwa se muri Congo iwacu aho tuvuka, no ku isi muri rusange. Aho tuzajya hose ni twikuremo ikintu cyo gukorera abandi, guhora turi imbata z'abandi, guhora ukorera abandi uri uca bugufi, guhora uri mu maboko y'abandi, guhora uri under control y'abandi. Ni twikorere, twishakire ibyacu, twihangira imirimo, dutekereze, kuko kwihangira umurimo bisaba gutekereza. Kandi iri muri competition, iri kuri market, irimo abantu benshi, bisaba gutekereza cyane ugakura ibishoboka byose kugira ngo ibikorwa byawe bimenyekane. Nimuze twihangire imirimo. Icyanyuma soza nakangurira abantu benshi bankurikira ko mwaza tugakorana, baza tugakorana, batugane muri Kwetu Estate Group Limited. Dutanga serivisi nziza, ibikorwa dutanga biravuga, n'abandi n'abahani ingero nyinshi z'abantu benshi twagiye dukorana bakagushimira, bakavuga ngo wampaye inzu nziza, naguze inzu nziza kandi ku mafaranga make. Tubafasha no muri negotiation, ni ukuvuga ngo mba ndi hagati y'umukiriya n'umuguzi, tubafasha no muri negotiation kugira ngo diru irangire, ubone inzu ku mafaranga meza na nyine uzabone amafaranga harimo n'inyungu. So turabafasha kandi mutugane, ntabwo ari amakabyo nkuru, ntabwo ari ugukabya kubera ko ari kuri televiziyo. Ibyo dukora birazwi n'abantu benshi bagiye babona serivisi dutanga rwose, nabakangurira kuza tugakorana. Murakoze. Urakoze cyane mu by'ukuri ku kiganiro cyiza duhaye, kandi ndekereza ko no gushima ko twaguhaye time, ariko ngira ngo ni uburyo bwo gushaka gufasha abakurikira ibiganiro byacu. Buri wese ufite serivisi akeneye zijanye n'ibyo atanga, tureke kuzishakira ahandi, tumuhamagare tuzimwake adufashe, kandi ntekereza ko nawe azashiramwo korosha. Tuba twifuza ko dukorana, kandi iyo wifuza gukorana n'umuntu ntabwo mukorana rimwe ngo uhite mutandukana ngo aragiye, uzi ko uzamukenera n'ikindi gihe. Kandi uwo nguwo ni we uzanakuzanira n'abandi, ni we uzaguhuza n'abandi. So rero bakire bacu tugerageza kubafata neza mu buryo bwose bushoboka, tukabaha serivisi nziza kandi tunayishimiye, tukanaba n'inshuti. Ya murakoze cyane. Murakoze cyane. Ubwo ibiganiro byacu nakagaruka, dushimira abadukurikiye mwese muri hirya no hino ku isi. Ubwo abashaka kontakti z'uyu mugabo turazibageza mu buryo bworoshye, hanyuma tuzabona feedback nziza zavuye mu kiganiro. Murakoze cyane. Umurage TV.